turabasubije nanone ndi kuri mu buzima TV nk'uko bisanzwe muri kumwe na Dr. Richard. Kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku bijyanye no kwirinda. Byaravuzwe kenshi ko kwirinda biruta kwivuza, ariko tugiye kugaruka ku kwirinda COVID-19. Hari ingamba nyinshi zagiye zivugwa, zirimo gukaraba intoki, zirimo guhana intera, zirimo kwambara neza agapfukamunwa, ugapfukamunwa ndetse ugapfuka n'amazuru, ndetse n'izindi. Kwirinda kwikora mu maso, kwikora ku munwa, kwikora ku mazuru, uretse yuko ibyo bigabanywa nako risk yo kuba wakwiyanduza muri ubwo buryo igabanywa no kuba wagerageje gukaraba intoki kenshi, ariko kandi nabyo byiyongereyeho uba wirinze kurushaho. Uyu munsi rero igishyizwemo imbaraga kwibutswa ni ikijyanye no kujya ahantu hadafunganye cyangwa se ukajya ahantu hagera umwuka uhagije. Ahantu hagera umwuka uhagije, nk'uko mubizi iyi ndwara yatangiye abantu nta bintu byinshi tuyiziho, ni indwara nshya, ariko uko abantu bagenda bakora ubushakashatsi butandukanye hari byinshi bagenda bamenya. Bimwe mu byagaragaye rero ni uko harimo n'uko iyi ndwara ya COVID-19 ndetse n'izindi nshya zigenda zishimukira kuri yo, ngo navuga wenda izo bita delita, iyo bita alfa, iyo bita beta, iyo bita lambda n'izindi zitandukanye, zose ni coronavirus ariko zihinduranije. Bigaragara ko rero iyo umuntu ari ahantu hari ubucucike cyangwa se hafunganye, hafunze hatagera umwuka wo hanze, haba hari ibyago byinshi byo kwandura. Akaba ari muri urwo rwego rero inzego z'ubuzima zidukuriye zitugira inama z'uko twakomeza kumenya kwigishanya hagati yacu ko tugomba kuba turi ahantu hadafunganye kandi hagera umwuka. Ubwo ni ukuvuga niba muri mu nzu murenze abantu babiri batatu se, mugomba gufungura amadirishya. Noneho mwaba muri mu modoka mukagenda ibirahure bimanuye kugira ngo mubashe kubona umwuka uhagije, ndetse ntihaze kubaho ubwiganze bw'umwuka muhumeka hagati yanyu mwebwe ubwanyu wonyine, kuko habaye harimo uwanduye biba byoroshye yuko yakwanduza n'abandi. Ngayo nguko nahacu rero nk'Abanyarwanda. Icyiza buriya ibuye ryagaragaye ntiriba rikeca isuka, COVID iragaragaye, uburyo bwo kuyirinda nabwo turagenda turushaho kubwunguka, bityo nahacu kugira ngo dushyiremo imbaraga twirinde, turinde abacu, kuko njyewe wenda ishobora kumfata nk'inzahaze kuko ndi umuganga, nagize amahirwe yo kubona urukingo. Ibyo ntibikuraho yuko ngomba kwirinda kugira ngo ndinde wa wundi udafite imbaraga, utarabonye urukingo se, no ku zindi mpamvu izo ari zose zishobora gutuma iramutse imvuyeho ikamujyaho, ishobora kumuzahaza cyangwa se hakabamo no kuba ibyago byo kuba yabura ubuzima. Ngaho rero twese nk'abitsamuye dufatire hamwe, turwanyirize umugozi umwe kugira ngo tubashe kwirinda iki cyorezo, ntitudohoke kugira ngo tubashe kukirandura mu gihugu cyacu. Murakoze cyane. Ciao.